bahaye ikaze mu kiganiro The Barbara Show, ikiganiro mukurikira buri munsi ku cyumweru kuri televiziyo Isibo isamoya z'ijoro cyangwa se kuri YouTube channel yacyo The Barbara Show aho muherereye hose. Mbere na mbere dukomeje kubashimira uburyo mureba bino biganiro mugakora like, ibitekerezo mutugezaho, inama mutugira, ibyo byose biradufasha kugira ngo ibyo dukora tubinoze bibe byiza kurushaho. Turabashimiye rero kubw'uyu mwanya muduhaye iki kiganiro. Nkuko mubizi nkunze kubivuga buri gihe, ni ikiganiro gihuza urubyiruko n'abakuze cyifashishije ingero zifatika z'ubuzima bwabo kugira ngo zitwigishe kumenya ibyiza, zitwigishe ubumenyi, zitwongere ubumenyi, ziduhugure, zitume tuva ku rwego rumwe tujya ku rundi. Iki ni ikiganiro kirimo iki ni ikiganiro kiri inspirational cyangwa se gituma dutekereza ibyiza, ibiri imbere, ibizaza. Ni ikiganiro kiduha ubumenyi, ni ikiganiro kitwigisha gucuruza cyangwa se kikaduha ubuhamya butandukanye. Iki ni ikiganiro buri gihe iyo ugikurikiye ndabizi ko hari akantu kamukuramo, nanjye ubwanjye hari akantu nkuramo. Uyu munsi rero ni umunsi turi buganire ku kintu abantu benshi batajya batinda, ariko nyamara gishobora kuba gifite umumaro ukomeye mu buzima bwa buri munsi usibye gukoreshwa mu birori. Uyu munsi turaganira ku mumaro w'indabo mu buzima bwacu. Indabo uko wabubyita, indabyo zifite umumaro mu buzima bwacu. Akenshi twibwira ko zikoreshwa mu bukwe, muri ya buke umugeni aba afite cyangwa se abakobwa bamuherekeje, abasore bazikoresha muri za kadoba, haba abakobwa bakundana nabo iyo barimo kubasaba kuzabana nabo, tukazikoresha twapfushije mu gushyingura, tukazikoresha mu mihango itandukanye, mu birori bitandukanye. Ariko indabyo mu byukuri ntabwo ari iz'ibirori gusa, indabyo zishobora gukoreshwa no mu buzima bwa buri munsi kubera ko zifite umumaro utandukanye. Ni kubw'iyo mpamvu rero uyu munsi twatumiye umukobwa ukiri muto ukora muri business y'indabyo cyangwa se aba mu bucuruzi bw'indabyo, ubuzima bwe ni indabyo. Ngiye nkunda kumwita The Flower Lady, yitwa Mutezimana Sandra. Mutezimana Sandra akaba ariwe ufite company yitwa Bloom Rwa cyangwa se Bloom Rwanda. Murayizi, ndabiza abantu bakunda indabyo bakunze kumugurira indabyo, ariko by'umwihariko n'impamvu namutumiye mu kiganiro cy'uyu munsi nuko akunda indabyo kandi azifiteho ubumenyi dushobora kuba twe tutazi. Reka rero twumve ibitekerezo atugezaho, dushobora kugira ikintu kimwe cyangwa ibindi bibiri twunguka. Urakoze Sandra kuza kuri The Barbara Show. Murakoze cyane, nishimiye kubana namwe. Yego. Nk'uko yabibabwiye nitwa Sandra Mutezimana, tukaba dukora ibintu bijyanye n'impano ariko mu buryo bw'indabo. Yes. Gutegura impano wifashishije indabo nibyo dukora. Tugakora n'ibintu bijyanye no gutegura indabo mu busitani cyangwa se muri jardin. Nzi ko unafasha abantu kuzitegura mu nzu. Yego, hari indabo zagenewe kuba mu nzu, hari indabo dushyira mu nzu, hari n'izo dushyira hanze muri jardin. Ibyo turabijyaho nyuma kuko njye iyo ntekereje indabyo ntekereza amarozi. Nzi ko abantu batanga amakado y'amarozi ariko zigira ubwoko bwinshi. Ariko si cyo turi buhereho. Wagiye muri business y'indabyo gute? Indabo kuva nkiri umwana narazikundaga cyane. Noneho mbere yuko njya muri flower business nakoraga muri event management company. So buri munsi wasangaga nisanze ndi gukora ibintu by'indabo mu ma event atandukanye, ndi kubitegura, nza kubona ko ari umuhamagaro wanjye. Navuga ngo ndi passionate about the flowers. Nicyo cyatumye ntera intambwe ndavuga ati reka nkurikize umuhamagaro wanjye njye mu ndabo. Yes, indabyo turazikunda, turazikoresha, ariko hari ubwo tutamenya ko ari za buri munsi. Urabizi, hari ubwo tuvuga ngo tuzikoresheje muri birthday, urabona ko basigaye batanga amakado y'indabyo mu anniversary cyangwa se muri proposal, umuhungu asaba umukobwa ko babana cyangwa se mu bukwe events, nk'uko rero bivuze twapfushije gushyingura tugashyiraho indabyo. Ariko indabyo tumaze kubiganiraho ukambwira uti ziba mu buzima bwa buri munsi. Ku muntu ubyumvise bwa mbere wamubwira iki?
Indabo ziba mu buzima bwa buri munsi. Indabo tuzifashisha mu gihe cy'ibyishimo nk'uko wabivuze ndetse n'igihe cy'umubabaro. Mu gihe cy'ibyishimo ni igihe ducelebratinga wenda umuntu yagize anniversary, wenda umuntu yagize wedding anniversary, wenda umuntu yabyaye, wenda umuntu yagize baby shower, bridal shower, ibyo byose twifashisha indabo. Hanyuma no mu gihe cy'ibyago turazifashisha, so tuzisanga twisanga buri gihe tusarundinga n'indabo nk'ahantu hose tunyurane na tire mu muhanda hose na maplant. Yewe yaba no mu rugo, no mu busitani bwacu, mu rugo, mu majardin haba hagizwe n'indabo. Tubwire noneho itandukaniro riri hagati y'izo ndabo. Ndabizi hari igihe tugeze kubiganira ukuntu umuhungu ashobora guha umukobwa indabyo za move zirimo amaroze ya move cyangwa y'umuhondo cyangwa y'umwe, bitandukanira he? Ubundi indabyo muri rusange navuga ko dushobora kuzishyira nko mu byiciro bibiri. Hari indabo zi-blooming cyangwa zi-flowering plant. Ni indabo zibumbuka, arizo tuzi cyane nk'amaroza. Ariko n'amaroza afite ubwoko buryo, n'amaroza ariko buri ryose rigiye risobanura ukwabyo. Habaho amaroza atukura y'urukundo, ayo ni ay'urukundo, amaroza atukura. Habaho amaroza y'umuhondo friendship, habaho amaroza y'umweru purity, innocence, agenda umuhondo ni ubushuti. Yego. Umweru ni ibintu bitunganye, ibintu yego, biri pure. Yego. Izo rero ugenda uzitanga bitewe cyane cyane nko ku minsi mikuru y'abantu bakundana nko mu kwa kabiri, ku munsi w'abakundana akenshi twifashije amaroza kubera ariyo asobanura urukundo. So bitabuza ko umuntu yampa amaroza y'umweru cyangwa amaroza y'umuhondo? Amaroza y'umuhondo umuntu ashobora kuyaguha, nshobora kuba ndi inshuti yawe nshaka kukwereka the friendship we have, nkabona gukorera bouquet of flowers y'amaroza y'umuhondo nkayakuzanira. Nshobora no kuba cyane cyane nk'amaroza y'umweru, urabizi ko tukunda kuyakoresha muri bridal bouquet z'abageni. Just purity, innocence, royalty, nicyo amaroza y'umweru asobanura. Ariko nk'uko navuze muri kategori ebyiri, tugira indabo zi-bloominga, tukagira n'izindi ndabo zita-blooming. Indabo zi-blooming ni indabo zose zirabya, navuga ngo nazita indabo zirabya. Tukagiraho noneho n'ubundi bwoko bw'indabo zitarabya, harimo n'ibiti, harimo amaparme, harimo indabo nyinshi zijya hanze. Ariko ubwo urumva ni kategori ebyiri, hari tugira indabo zirabya n'izindi ndabyo zitarabya. Zose muri rusange zitwa indabyo. Ni izihe dushyira mu nzu, ni izihe dushyira hanze? Indabo dushyira aha mu nzu akenshi ni indabo zidakunda izuba. Nk'urugero, izidakunda izuba, izidakenera izuba. Ego, hari indabo ushobora gushyira mu nzu zikangirika, zikaba zabura kuko zikunda ahantu hari izuba, zikunda ahantu hari umuyaga. Hari n'izindi ushobora gushyira mu nzu ntizigire ikibazo na kimwe. Nk'iyi antorium, iyi ngiyi ni ururabo rwiza ushyira mu nzu kandi ntirugire ikibazo na kimwe. Ntirukenera izuba. Ego, nta kibazo. Ushobora kurushyira mu nzu ntihagire ikintu ruba, na maintenance yarwo uroroha. Hari n'izi ngizi peace lily, hari agronemas, izi ngizi nta kintu na kimwe zihura zikintuza. N'izi ngizi habaho na terere yazo za nacho yitwa orchide, ni ururabo rwiza cyane. Ubu ngubu urunguru ni artificiel ku bantu bagira allergie, kuko hariho abantu badakorana n'amaplant. Wakwegera ahantu hari plant ukagira allergie cyangwa ugafungana, icyo gihe bifashisha indabo za artificiel nazo zibaho. Bakazishyira he mu nzu rero? Mu nzu ahantu hose ushobora kuhategura indabo. Ahantu hose ushobora kuhatereka indabo. Ahantu hose ushobora kuhategura, ushobora gutegura muri salo, ushobora gushyira ahantu mu nguni iruhande rwa TV stand, ushobora gushyira muri dushe, ushobora gushyira mu... No muri dushe umuntu yahashyira indabo. Ahantu hose wahategura indabo bitewe n'ukuntu ubishaka. Ariko izabugenewe. Izagenewe mu nzu, aba nizo hanze. Izabugenewe. Hari n'ukuntu abantu bibeshya bagatanga indabyo zitajyanye na event runaka. Urugero nk'ubu wakoze anniversaire, umuntu akaguha bouquet y'amaroza atukura. Hari ukuntu tuba tutabizi. Ushobora kugira, ba mfite umukunzi akagira anniversaire nkamukorera indabo z'umutuku. Nta kibazo.
ushobora kuzimuha. Yego. Ariko ntago nshobora kuba nagize ibyago ugiye kumbwira ngo kondore yanse ngo nyoherereze indabo zitukura. Okay, nk'umuntu wagize ibyago muha bene izihe ndabyo rero. Umuntu wagize ibyago akenshi tumutegurira indabo z'umweru zivanzemo na magreens. Kugira ngo tumwereke n'ikintu dushobora gushyiramo indabo z'umuhondo, tumwereke ko tumuri iruhande. Twifatanyije nawe mu bihe bitoroshye. N'ubumenyi. Njye nari nzi ko umuntu ajya muri flower shop ati munkorere buke bagahita bakora buke. Oya, akenshi iyo uje utugana uratubwira ati nkeneye indabo, tukakubaza ese ni iyihe okazio, umuntu yagize anniversaire se, umuntu wenda yagize ibyago se, umuntu wenda ari kwishimira ni wedding anniversary se, cyangwa wenda umuntu yabyaye, kugira ngo tumenye imba yabyaye umukobwa, wenda tumenye nimba tumukoreshereza amapinki. Ubwo ukadusobanurira tukamenya okazio ni iyi ngiyi, hanyuma tukagukorera indabo bitewe na okazio yabayeho. Yego. Mbere y'uko dufata akaruhuko, hari ikibazo nshaka kubaza n'undi muntu ushobora kuba udukurikira ashobora kwibaza. Indabyo turazitanga, ariko umuntu ashobora kuvuga ariko se eske nkeneye indabyo? Ese umumaro w'indabyo ni izihe? Ni ukwangiza amafaranga, ni ugutwika amafaranga. Bene nk'uwo muntu wamubwira iki umuntu wumva ko gutanga indabyo ari ukwagiza amafaranga? Umumaro w'indabyo mu nzu, mu buzima bwa buri munsi, wamubwira ko ari uwuhe? Indabo mu buzima bwacu bwa buri munsi zimara stress, zongera ibyishimo. Nk'ubushakashatsi bwabayeho 90% y'abantu bose duha indabo babarishima batitaye kuri situation runaka barimo. Indabo nko mu nzu zizana umwuka mwiza. Indabo kandi zifite n'amamaro mwinshi cyane, ntago ari indabo zo gutegura mu rugo. Hari ururabo rwitwa aloe vera, tuyita mu Kinyarwanda turwita igikakarubamba. Turwita igikakarubamba. Iriya ni mu bwoko bw'indabo. Buri muntu wese nanamushishikariza ko yagira aloe vera, yagira igikakarubamba mu rugo iwe. Igikakarubamba ni umuti, ni ururabo rwiza, atari ukuvuga ngo ni greens, hari n'igihe rublooming'a aka kantu ni akantu kavuye ku gikakarubamba. Zira blooming'a nazo zikazana indabo. Igikakarubamba kigira indabyo? Yego. Igikakarubamba iyo gikuze kigizana indabyo nazo zika blooming. Okay. So atari ukuvuga ngo nuko zisa icyatsi nyine zifite greens nziza, niyo ubona ubona ari nziza, ni umuti. Tumenyereye ko ari umuti, ahubwo ntabwo twe bongeye ku giti cyanjye sinari nzi ko ari ururabo. Ni ururabo kuko rurana na blooming, ukaba warufata ukaba wanarutaka mu nzu iwawe, ukarutegura mu ndabo zawe, ugashyira ku meza rugasa neza. Yani umuti mwiza, urabona kwa kundi umuntu ashobora gusitara ari mu rugo, asigaho, kwa kundi ushobora kuba uri guteka ugashya. Ni plante nziza buri muntu wese yatunga mu rugo iwe. Hanyuma indabo zivamo parufe, bazikoramo amaparufe. Indabo zituma umuntu aruhuka. Uzareba iyo uvuye mu rugo, iyo uvuye nko ku kazi urataha uko akundi uba wiriwe urushye, wumva stress. Iyo ufite indabo wawe mu rugo uragenda ukicara ukumva uraruhutse, ukumva stress iragabanutse. Zimara stress, zirashimisha kandi zituba hafi, duhorana nazo mu bihe byose, yaba twishimye cyangwa yaba tubabaye. Ifite umumaro mwinshi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Wow, urakoze cyane Sandra. Tugiye gufata akanya twamamaza, ariko turagaruka dukomeza kuvuga ku buzima bw'indabo, umumaro w'indabo mu nzu yacu. Ndabizi ko hari abantu we yarazi ko tuzikoresha tujya gushyingura, cyangwa se muri will you marry me, iyo bajya gusaba mariage. Ariko murabyumvise, indabyo zimara stress mu nzu. Kandi binakubwira ibuvuze jye nabyemeza. Ejo bundi nakoze isabukuru bampa indabyo, sinzi ikintu kiba mu ndabyo uhita wumva wishimye. Noneho niyo zitatse mu nzu, gutaha ugasanga inzu itatse indabyo, wumva harimo ubuzima, wumva hari undi muhumuro uba winjiye muri iyo nzu, zihumuza mu nzu. Rero tukaba tubashishikariza kumenya no gukunda indabyo. Turagaruka mu kanya tukomeza kuganira ku buzima bw'indabyo, ntuveho.
Ikaze nanone mu kiganiro The Barber Show. Iki ni kiganiro gitambuka buri munsi ku cyumweru isamoya z'umugoroba hano Kigali, ariko mu batuye mu bice bitandukanye byo ku isi, kuko turabizi ko mudukurikira kuri YouTube channel yacu ni The Barber Show, mushobora kugisangaho mugasanga n'ibindi biganiro byatambutse. Ushobora kuba udufashe cyangwa se ufashe ikiganiro twari tugeze kure, ariko turimo turaganira ku mumaro w'indabyo mu buzima bwacu. Indabyo ziraturuhura, indabyo ziraduhumurira mu nzu, zigabanya stress, zituma twishima, zikanakoreshwa mu bihe bitandukanye, muri anniversaire, isabukuru, muri za will you marry me sinzi ukuntu babyita mu Kinyarwanda. Abahungu iyo bajya gusaba abakobwa ko babana bakunze gutanga indabyo no mu minsi y'abamama, iminsi y'abamama, umunsi w'abadamu, yes, umunsi w'abapapa. Abapapa babaha indabyo? Abapapa babaha indabyo. Yeah. Burya abapapa babaha indabo. Kubera iki se twakumva ko abamama aribo bose bonyine bakeneye ibintu byinshi? Ntabwo nari mbizi ko abapapa babaha indabyo. Ubwo turabimenye, tuzikoresha dushyingura, ariko tumenye ko ku munsi mukuru w'umudamu, Father's Day, twatanga indabyo. Sinzi nimba abapapa bazi kuzihumuriza, ariko basi iyo geste ako gakorwa, aka geste nabo bakenewe kubona ko abantu babakunze kandi babapresiye mu buzima bwabo. Yes. Umuntu ategurana n'ayandi mapackage, amayandi magifti y'abapapa, ariko wembyuruka shyira nko nk'uturabyo nyabara uturabo dutatu, turoze dutatu turamushimisha. Yes, yes. Yeah. Turi kumwe na Sandra, niwe nyiri company ya Bloom Rwanda cyangwa Bloom Rwa, akaba bakora ama gifts, bakora n'indabyo, ariko turimo turaganira by'umwihariko ku buzima bw'indabyo. Sandra, turi mu gihe events zahagaze. Aho mwatangaga indabyo cyane cyangwa se in bulk ku mubare munini, abantu bari mu bucuruzi bw'indabyo ubu ngubu mumeze mute mu gihe cya corona? So mu gihe cya corona navuga ko kuko nta events zigihari, bya bintu byatumaga muzitanga kenshi. Navuga ko muri rusange business zose ntago zikimeze nka mbere, ziri very slow. Ariko bitavuze ko tudakora. Turakomeza tugakora twebwe, ubundi nko muri business y'indabyo twebwe abafloriste, ubundi dukora navuga ko business yacu ari mu ma season, cyane cyane nko kuri Severante. Kuri Severante nicyo gihe cyacu cyane tuba turi busy, nicyo gihe cyacu dukora cyane. Ikindi mu ma nko muri Christmas nabwo tuba turi busy. So twebwe bigendana na sezo runaka, ariko navuga ko muri iki gihe business iri very slow nk'ahantu hose. Ariko abantu turacyakundana, abantu turacyagira amaniversaire, turakomeza tukohereza abantu abavandimwe bacu, inshuti zacu, tukabohereza amagifti, tubereka ko turi kumwe nabo, cyane cyane ko muri iki gihe ntabwo ubasha kujya gusura umuntu, ntabwo ubasha kujya mu ma event. Uravuga ati this umuntu nubwo ari mu rugo ntabone yuko nta muntu umwibuka. Nicyo gihe cyo kumva ko ugomba gutekereza ko uriya muntu nubwo tutaba turi kumwe, ubundi akenshi nko ku minsi mikuru wabaga uri kumwe n'inshuti zawe mwagiye gucelebratinga, ariko muri ibi bihe nyine bitoroshye, ni byiza ko akenshi abantu baba bati ntabwo ndi buboneke, ariko reka mwoherereze sembure y'urukundo, mwereke yuko tukiri kumwe. Icyo gihe tukamutegurira, tukamukorera indabo, tukamwohereza, tukamukorera package ya birthday cyangwa se ya wedding anniversary, cyangwa baby born, tukaziboherereza nta kibazo. None se mufite ubuhinzi, uri no mu buhinzi bw'indabyo cyangwa urazimporting? Kuko ntekereje n'ukuntu hari indabyo ziba imported cyangwa zizanwa mu Rwanda. Izo mukoresha murazihingira cyangwa se muzitumiza hanze? Hari indabo, aya marose ni turayabona hano kuri local market. Okay. Ntabwo turinjira mu bintu by'ubuhinzi cyane. Hanyuma hari n'izindi ndabo twimportaga, ariko mbere ya pandemic, ya COVID. Ego. Harimo amarilis, harimo ama Kanashian, mums, tutaragira cyane mu Rwanda kuri market, hano kuri local market. Ariko ubu ngubu turiyaranze tugakoresha izo dufite. Yego. Murana exportinga? Oya. Mukora hano. Mukorera i Kigali gusa cyangwa na hanze ya Kigali? Ubu ngubu dukorera i Kigali
muri mike mu mugi ntabwo turatangira kujya hanze ya Kigali. Hari ukuntu umuntu ashobora kuba ari hanze kuko abantu bakurikira ikiganiro cyacu baba hanze. Umuntu uri hanze ashobora guha umuntu uri mu Rwanda indabyo. Yo cyane, dufite abantu benshi bo hanze bagira urumva atari nabyo bije nko ku mumaro w'indabo. Indabo nazo zikonnectinga abantu nubwo baba batari mu gihugu kimwe. Hari hazaho ya connection n'umuntu ubufitanye. Hari ukuntu umuntu abari hanze afite umukunzi uri naha mu Rwanda akaba yamwohereza kandi nta nubwo indabo kenshi tuzohereza kubera kuri occasion habaye occasion runaka. Indabyo ntago ari za event gusa. Indabo ntago ari za event gusa. Nk'ubu hari package tugira yo kwa press y'umuntu. Hari ukuntu nshobora kuba mvuga kanivugire ngiye nkunda Barbara nkunda Barbara reka mwoherereza ururabo mubwire ngo I appreciate you cyangwa uri role model ariko uwo ni umuco mushyashya naga ari umuco mushyashya urumva ni n'umuco dukwiye kwiga apana kuvuga ngo umuntu yagize anniversary nibwo ugiye kumwibuka rimwe na rimwe hari n'ukuntu umuntu aba ari mu bintu bitamubihe bitamworoheye ariko wenda kubera mudaheruka no kubonana cyangwa kuvugana mugi akabona ko karabyo akumva arishimye akumva ari umuntu hari umuntu umwibutse hari n'ukuntu uba uri muri habaho na apologized by the way hari ndabyo zo gusaba imbabazi yego hari ukuntu umuntu wenda no mu rugo cyangwa umugore n'umugabo kwa kundi ushobora kugira ikibazo cyangwa muri copinage umuntu akavuga yavuga ati nakosheje ndashaka gusaba imbabazi tukamukorera iri kalafu tukamixinga amarose really tukamukorera buke iri kalafu tukamixinga amarose hanyuma tukamwohereza na message n'agakadi kanditseho I'm sorry hariho message nziza nyine yo gusaba imbabazi ubwoko k'umuntu agusabye imbabazi umuntu agusabye imbabazi yaguhaye ururabyo ntabwo wazimwima wahita uzimuha nazo zibaho nyine no kwereka umuntu kumwishimiye atari ukuvuga ngo nuko nagutekereje ngo na anniversary ngo wagize ariko nshobora kubyuka mu gitondo nka kugira ngo umunsi wawe nkatuma uba mwiza nkabyuka mu gitondo nkakohereza ururabo ukohereza umuntu okay ubu urimo urabivuga ndimo natekereza abantu ngomba gushimira nkazabatumiriza indabyo ariko reka nkubwiruza ikintu ntekereje ni ukuvuga ngo nk'inshuti yawe yabonye promotion mu kazi ukayigurira ukamuha indabyo ego iyo package nayo turayigira iyo umuntu ya congratulation tugira n'iyo umuntu yimutse hari n'ukuntu umuntu yimuka urabona cyane cyane nk'iyo nimutse mba nkeneye ntago nshobora kuba nibagiye gutekereza ibintu byo gutaka ariko nimutse ukampa ururabo rwiza nkuru nkagenda nkatereka kuri TV stand yanjye byanshimisha noneho iyo buke noneho ushyiraho akantu k'akaronte kanditseho congratulation wenda waguze inzu cyangwa ukandikaho ka message nyine gasobanura Sandra uwo ni umuco mushyashya tutazi ni umuco mushyashya tugiye kuwiga ariko ni byiza uzi umuntu kugutekereza nta anniversary yabaye nta kirori runaka cyabaye akaguhurura byo ni byiza birashimisha cyane abantu bo hanze nabo baduha indabyo kugira ngo abadukurikiye kuri YouTube abantu bo hanze ahubwo bakunda no gutanga indabo cyane kurusha bina kubera ko akenshi ntago bahari kandi nanone twavuga ko ari nawe n'umumaro w'indabo ukonekta abantu hari ukuntu umuntu mushobora no kumara imyaka itanu mutarabonana wenda bahanze ukajya kubona ukabona umuntu arakoherereje icyo gihe dufite aratuvugisha dufite ama social media umuntu aratuvugisha akaduhamagara akatubwira ati ngiye ntago ndi mu Rwanda ariko mama wanjye yagize anniversary cyangwa se mama wanjye nshaka kumwohereza urukundo nshaka kumwereka ko umutekereza cyangwa se umukopine wanjye ndashaka kumwohereza message nziza yagize graduation ndashaka ko mumunkorera bouquet of flowers cyangwa gift packages nziza runaka isobanuye bitewe n'iyo occasion tukayimukorera cyane cyane bo kubera bataba bahari inaha twebwe nka Bloom turahababera bakaduha message twandika kuri card noneho kuri card igenda ivuga ni from Barbara kuri wa muntu udahari buri muntu uhita wishimira bati ntago narinzi handibuka hari umu mama
twigeze kushyira yari kuri wedding anniversary umugabo we wadahari ari gukorera hanze so yumva ko umugabo yabyibagiwe umugabo aratuvugisha aratubwira ati mfite wedding anniversary ntago ndi mu Rwanda umudamu wanjye mumfashe mugira ikintu tumukorera turamukorera twaramushyiriye yararise arishima none urone iyo wakiriye indabo hari ukuntu ugira amarira avanze n'ibyishimo nange ubona nkora indabo navuga umunsi umwe umukuzine wanjye ubu ntagaba inaha nagiye kubona mbonanyoherereje ururabo ndavuga se n'ururabo ururabo kandi noneho yaciye inyuma arukoresha ku kazi wanjye ntabizi ndaraka ndavuga se iyi buke ntago yibeshye ntago ari kujya kumukiriya ndasoma message ndarira ndavuga ati ntago bibaho so ugira urarira ukishima ukumva nyine biragutangaje harimo ikintu cyo kumva ko watekerejweho umuntu yagutekerejeho akagukorera akantu geste buriya twese tuba dushaka gukundwa kandi twese tuba dushaka gutekerezwaho ubu rero iki kiganiro ni ikingenzi cyane ku bantu bagikurikiye haba basore hari uburyo ushobora gutekereza kuko kado si ngombwa ngo ukore ibintu bya mirenge ibintu bihambaye cyane hari umuntu ushobora kuvuga ngo kado ngomba guha umukunzi wanjye ngomba kwitumiza hanze cyangwa ngomba kuzigama amafaranga nkazashaka amafaranga nkajya kumugurira isakoshi isakama cyangwa ikirato cyangwa se ariko ushobora kumutungura nk'ejo mu gitondo ukamukoreshereza ururabo hari buke zitandukanye cyangwa se biba mu byiciro bitandukanye ukaba watunguza umuntu ururabyo si kuri Saint Valentin si kuri mariage si anniversaire si graduation si iki ugashimisha umutima w'umuntu gusa ariko si ndabyo gusa ahubwo n'amaplante hari n'amaplante ajya muri offices yego tugira ama plante ya ndi nakubwiye ata blooming atarabya ego harimo ama sansevieria ziturazigira zi umuntu atereka muri office iwe kugira ngo haze umwuka urabona niyo umuntu ari gukora mu kazi hari ama plante n'umwuka na stress iragabanuka ukaba productive ukagira umuntu uri productive ya nazo zirahari ariko atari no kuvuga ngo utanga dusha gutanga wenda amaroza cyangwa ama mums cyangwa ama lilies flowers hari n'ukuntu cyane cyane twabikoze nko ku munsi w'ababyeyi ku munsi w'aba mama aba mama benshi busanga bakunda indabyo bakunda noneho indabo zabo urino ko akunda aba mama baba bakuze bakunda kwiyuhirira nyine bakabona ko bafite utuntu tw'utuactivite mu rugo akenshi tubakorera package y'ama plant yo mu nzu iyo umuntu ashaka gutera indabyo muri jardin nabyo murabafasha ngiye guturabafasha n'umuntu udatuye ahantu hari jardin nk'abantu batuye mu apartment nabo mubaha n'indabyo zijyanye naho bari umuntu atuye wenda nko mu apartment adafite jardin nini hari ukuntu umuntu akora akora nuza kuri balcony ugashyiraho indabo nziza zo kuwelcoming abantu baza mu rugo iwawe abantu iyo tubabwiye indabyo batekereza ko ari amafaranga menshi iyi business ntago ari amafaranga menshi sandra gute muyihe context umuntu ashobora kuvuga ati indabyo zihenda kandi zihita zipfa ntiziramba nk'uwo wamubwira iki uwo muntu namubwira ko dufite ama packages atandukanye ashobora kwisanga akaba twamukora nk'aga package k'ibihumbi bitatu karimo wenda turoza dutatu gafite ha aga card kariho message ashaka guha umuntu so guhera nko ku bihumbi bitanu kuzamura ashobora gushimisha umuntu ari we wese akamunezeza ntago bivuge ngo birahenze cyane yego biterwa n'icyo ugiye kuzikoresha kandi ntago indabo zose zipfa ntago ari ukuvuga ngo umuntu arahita agenda akajugunye hari ukuntu ubundi iyo ufite nka ubundi indabo bazita cut flowers izi dukora nyine dutegura mu rugo dushyira mu mavaze aba floriste bose dukoresha so izi ndabo iyo umuntu azifite arazitwara mu rugo byibura nka nyuma y'iminsi itatu agakata akongera agashyiramo amazi menshi iyo afite flower food nayo ayishyiramo kugira ngo buretse gato umuntu aguhaye buke uzishyize muri vase irimo amazi nyuma y'iminsi itatu ugasuka ya mazi ukayamena ukazikata hasi ukata ku mutwe yego rebe nimba ari nk'aka roza kavamo aha urabona indabo
zinjira amazi zinjiramo amazi hano ku mitwe kugira ngo zitangirika aho niho ku mutwe aha I mean yeah nahita ku mutwe ni nko ntaga ari umuzi so ni aha hasi hayo hasi ku mutwe nibaza ko ari ubuye hasi hayo so iyo umuntu aguhaye indabo kugira ngo zitangirika kenshi urazifata ukabazishyira mu ivaze yawe irimo amazi hari n'ukuntu umuntu avuga ngo ntagafite ivaze ariko afite ni jage mu rugo hari amajage meza y'ibirahure yego cyangwa niyo yabari na plastique akugira ngo indabo zawe uzite zangirika kuko zitari mu mazi ubuzima bwazo niyo na amazi iyo zitari mu mazi zirangirika urafata ufata agasizo ugakata ariko ugakata gutya ku buryo umutwe wa agatwe ubona kameze nk'agasongoye iyo iri kwinjira amazi nahanga akageraho Na ibiri kuzamura hano kugira ngo ururabo rutangirika. Yego. So urayikata bayiguha ushyira mu mazi nyuma y'iminsi 3 ukaba ugakata hano hasi ugasubiza mu mazi mashyashya ifite flavor. Nyuma y'iminsi 3 urongera ugakata akantu kangana gute? Ukata akantu gato cyane ukatera nkaha ngaha. Uburyo nyine ubona niyo nk'ubu ndushyize hanze nk'amasaha 3 wabona ko hano haje umweru. Iruruma haruma ubona ko humye nyine kandi iyo hano humye zizamuka bituma ahanga urwego karuma cyangwa se kakaba kahindura ibara kakangirika noneho iyo ugiye ukata gutya nyuma y'iminsi 3 ugahindura ushaka kuzimarana igihe kinini iyo ufite flower food ushyiramo kubazimarana nk'ibyumweru 3 noneho kandi y'indabo ziri gusaza hari ukuntu umuntu aza mu kazi akatubwira ngo ngo izi ndabo rwose zirashaje ubundi ndabo nk'izi rurarabo ruracyarushyashya iyo ndabo zishaje zirabumbu irarangara ruba rumeze gutya ibimeze nka gutya iyo zishaje zisaza zibumbura ubona gutya akaba kameze gutya iyo zisaza zisaza zonyine zibumbura so iyo katanywe y'amazi n'andi ushobora gusanga karoza ari umukara ariko ntabwo bivuze ngo ururabo rurashaje ni ukubera kaba kakubiswe n'ubushyuhe kagiye hanze hatari mu mazi gusaza kwazo zisaza zibumbuka imera gutyo ukabona ururabo nyine rwa rumeze rutyo Uke mfite izanjye najugunye rero zitarasaza. Ihe ntago zari zashaje. Hanyuma nyuma y'iminsi 3 ukongera ugakata. Wazimarana ugiye kingana gite? Ushaka kuzimarana nk'ibyumweru 3, ibyumweru 2. Nko mu kwezi byibura wajya ugura indabo kabiri zo gutegura mu rugo wawe. Wow. Kandi rega indabo ushobora kuzigura wowe ukazi ushobora kuzigurira atari umuntu waziguhaye ugategura ni self care kwitaho kwikunda ni ukwikunda nawe ushobora kwikunda ubwawe ugafata indabo nkanjye mu rugo wanjye mfata indabo buri munsi nkazijyanira nkazitegura mu rugo atari kuvuga ngo nuko wenda umuntu ndategereje umuntu yanguriye indabo ushobora nawe kugurira indabo ukikunda ukatereka indabo mu nzi wawe zigasa neza kandi zikakuruhura mu mutwe hari ikintu wavuze kijyanye na flower food ibiryo by'indabyo indabyo zirya iki nubwa mbere mbyumvise sinkubeshye nubwa mbere mbyumvise flower food na ma produit yakozwe nkuko tuvuga nkuko bavuga ni fertilizer ifumbire hari ifumbire zo ku ndabo ziri andabo dutera hanze cyangwa mu mapot rero n'izi ngizi zikatwa nazo zifite ama produits yabugenewe yo gushyiramo kugira ngo azifashe navuga ko ari ku boostinga okay nk'ubu buke umuntu yaba yaguze yazishyize muri vase ashyiramo na flower food yego nkatwe tufite ama flower food akenshi iyo umuntu yaguze indabo iwacu tuyamushyiriramo kugira ngo indabo abashe kuzimarana igihe wow okay n'ubumenyi bushyashya nungutse n'igihugu cyacu n'igihugu kirangwa n'indabyo abantu batuziho ko turangwaho n'indabo ahantu hose ni heza buri muntu wese yaje mu Rwanda avuga ati n'igihugu cyiza ni greens green indabyo ahantu hose indabo ahantu hose n'ubwiza ahantu hose nta hantu na hamwe ushobora kujya ngo uhasangure urabo uvuge ngo ni usura n'ahantu hatahindura turabigumana urakoze cyane Sandra ku mwanya wawe uduhaye twungutse ubumenyi ku mabara y'indabyo n'igihe gitandukanye indabyo zikora uburyo umuntu yatanga indabyo mu bihe bitandukanye ntibitegereje ko umuntu agira event runaka mu buzima bwe urakoze cyane
kubw'umwanya wawe. Nsoza ndakora quote cyangwa se ndavuga akantu nasomye ahantu. Hari ahantu nasomye ngo ntuzategereze ko umuntu apfa kugira ngo umuhinde abyo. Kubera ko iyo abantu bapfuye tugiye kubashyingura tujya kubagurira indabyo ugasa ariko birababaje ubu nibwo mbitekereje imyaka yose wabanye n'uwo muntu ntiwigeze umuhindabyo ngo umushimire ntiwigeze umuha felicitation cyangwa se ngo umubwire ngo ishuka iyo umuntu arwaye tumukorera indabo za get well soon niyo umuntu arwaye umuntu akarwara agakira akarinda ava mu bitaro ntandabyo uramuha ariko umunsi yapfuye ugatanga ibihumbi cumi na bingahe cyangwa ayo utanga yose kugira ngo izo ndabyo uzishyire rusororo cyangwa aho mwamushyinguriye ntazazihumuriza ntazanabimenya ko wazimuhaye ariko wowe wayatanze ahubwo tujye dutanga indabyo tuziha abo dukunda tuziha abo twishimira bakiriho kugira ngo izo memories cyangwa se icyo kintu icyo gikorwa umukoreye kinejeje umutima we gihore mu mutima we nkaba rero mbashishikariza kugaragaza urukundo rwanyu mutanga indabyo murakoze cyane gukurikira ikiganiro The Barber Show iki ni ikiganiro gihuza urubyiruko n'abakuze cyifashishije ingero zifatika n'ubumenyi umunsi bwa ubumenyi ku ndabyo n'umumaro wazo mu buzima bwacu kugira ngo tugabanye stress tugire self care nkuko Sandra yabivuze ushobora no kwigurira indabyo nawe kugira ngo wikunde turakwifuriza rero amahoro y'Imana nkuko mbivuga buri gihe Imana ibaho umugisha urakoze gukurikira ikiganiro The Barber Show nimba ukibonye kuri YouTube The Barber Show kora subscribe ujye ukomeza kubona amakuru n'ibindi biganiro byinshi bikomeza kuza nimba udukurikira kuri Facebook nimba udukurikira kuri Instagram komeza udukurikire turakwishimiye cyane no kuri Twitter muzajya mukomeza kubona amakuru ndetse ntimukasibe kureba iki kiganiro ku Isibo TV turabashimiye rero ku mwanya wanyu mwaduhaye Imana ibaho umugisha